Ya bantu banjye muraho mumeze neza no bari dofasha nk'ibisanzwe murakaza neza ku Uburezi Rwanda TV. None hanga mbazaniye inkuru imeze neza cyane, amakuru ashyushye ku bantu mwese mwasabye muri RYA cyangwa se Rwanda Investigation Bureau. Abantu bose mwari mwasabye ku itariki 26 z'ukwezi kwa 9 ubu tuvugana mwamaze kuhabwa ibisubizo ku muntu udafite rino tangazo cyangwa se udafite ino form yiwe cyangwa se no list y'abantu bafashwe ajoini arebe muri comment na pininzemo link ya WhatsApp arajyamo ayasanga muri no tangazo cyangwa se anarebe link arakanda direct agateri downloadinga byose biri mu nono y'ikindi kambanze mbabwira ibyo mugomba guhita mukora aka kanya mwamaze kuba admitted cyangwa se nawe utaramara kubona ko abaye admitted icyo ugomba kuza guhita ukora. Uhawe kaze rero niba rugamije hano kuri YouTube channel y'Uburezi Rwanda TV, kanda subscribe ufungure inzogera, niba uhasanzwe kanda like sharing inshuti zawe kugira ngo ino video igere kuri benshi cyane kuko ni benshi bakeneye kureba izi result. Hashingiye kuri ritangazo rero ngiye guta ndibasomera ryose ndicemo nihuta cyane. Ibiro by'umuyobozi mukuru ushinzwe abakozi n'imari muri RYA. Itangazo ku bantu basabye akazi muri RYA. Hashingiye ku itangazo ryo kwa 26/2025 ryari rigenewe abantu bashaka akazi mu rwego rw'ubugenzacyaha RYA ruramenyesha abantu bose basabye akazi hashingiye kuri iryo tangazo ko urutonde rw'abujuje ibisabwa kugira ngo bakore ibizamini cyangwa se shortlisted candidate. Ubwo n'abantu nyine mwemerewe gukora ikizame ndetse n'abatujuje ibisabwa not shortlisted candidate rugaragara ku rubuga rwa RYA ari rwo wa/RYA.gov.rw. Iyi website nayo iri pinned muri comment ndetse no muri description muyirebemo. Ikindi cya kabiri, turasaba abatanyuzwe n'ikiciro bisanzemo ko bafite iminsi 3 y'akazi yo kuba cyangwa se working days yo kujurira uhereye igihe itangazo ryashyiriweho umukono. Ubujurire buzanyuzwa kuri email yanyujijweho ibyangombwa bisaba akazi ariyo recruitmentoffice@ryab.gov.rw. Iyi email nayo mirebe muri description irimo ni iri mwakoresheje n'ubundi mwapplying. Turamenyesha ko urutonde ndakuka rw'abujuje ibisabwa ndetse n'itariki yo gukoreraho ibizamini bizatangazwa nyuma yo kwakira no gusubiza ubujurire. Mugira amahoro y'Imana abane namwe. Bikorewe i Kigali ku 21 z'ukwa 10 2025. Murumva harabura iminsi 2 yonyine kuko murabona iri tangazo ryasohotse ubwo nejo hashize, ubwo harabura iminsi 3 kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu mwemereye kujurira kuko uyu munsi muri weekend ntabwo bakora. Theoneste Sezilahilga uyu ni umuyobozi mukuru ushinzwe abakozi n'imari muri RYA. Rero kambabwirire ngo amakuru nimba afite nayo ngayo Obrero official abayaha babereye neza rwose agahita yabagerezaho ku gihe. Kano rero baba bashyizeho ka restricted babivuze yuko ntabwo aya makuru akwiye kuba yahindurwa n'umuntu wese akajya hakaeditinga agashyiramo aye. Iki ni icyaha gihanwa n'amategeko. Hano ushobora guhita ubona igisobanuro neza koko cya RYA nkuko n'ubundi murimo muragenda mubisabiramo. Ibindi bibazo rero mu gihe mufite byose bijyanye n'ama application nkuko abanyeshuri bamwe bamaze kugera muri kaminuza yaba RP yaba UR. Ubwo gusa RP bagiye na 2024 na imbere yaho 2025 turacyategereje result, keretse bamwe twafashije bakaba baramaze gukora exam ejo bundi, ariko abandi twese abandi turacyategereje result. Nasigaye mu gihe dutegereje result ubu tuvugana hari application muri East African University of Rwanda. Iyo nayo ni scholarship nayo bibasobanuriyeho mujye kuri channel y'Uburezi Rwanda TV muyirebeho murebe ko ikorwa ngo binani na itanyandikira WhatsApp mitse mufata ako kanya byihuse cyane rwose. Umuntu agomba gushyiramo akabaraga mpari ku bwanyu. Mugomye rero mukore subscribe dufatanye kuzamura umuryango w'Uburezi Rwanda TV kubyo byibuze mu gihe cy'umwaka turaba tumaze kugera ahantu hafatika ko mbashimira aho mumaze kugiza YouTube channel tufunguye ejo bundi mu kwezi kwa 9. Kambabwira ngo mwitwabanye muri iyi video, bashimire mbabwira ngo bye bye, God bless you, Imana ibarinde.